n'umutoza nawe ntakadufatire hufuri Mauritania izaba iri mu Misiri kwete y'icumi n'imwe zakina na Misiri yitoro mu Misiri ahubwo igihe nako ni muri Mauritania 15 Mauritania haragendeka no kunyura muri Senegal hari imbaraga zakoreshwa nawe yaba yaje cumi n'eshanu iminsi ine yose yaba yaje mu Misiri match yaturiza biramo mu Mauritania sobora mva tata haza gakina erega nibyo mba munangira kuvuga ni uyu mutoza niwe yitwigiriza nko nkana niba kafu itegura umukino ubwo ni nako na Rayon Sports ababarundi bazabagira niba kafu itegura imikino yo guhatana cyo kujya mu gikombe cy'Afurika sibyo hanyuma muri bidatinze igahita ikubita amamadura mini baniso ni nyinshi cyane bavuga bati iyi kipe y'ingabo z'igihugu uko twari twarayisezeranyije ko tuzayijyana mu matsinda bikaba bitunaniye ubu se tugende twihengeka dute twubitse umutwe batatureba mwo kabyara mwe duhuye nabo bakatugaya cyane nta agenda bunamye bagunamye namye abandi bagenda kigongo heritiye nuko mukobagiye none se zisa n'iz'ibyaha nyine byo kutajyana ikipe muri mu matsinda nk'uko bari babyiye ikipe iratsinda igatsindwa ikananganya n'ibintu bisanzwe ariko iyo wiyemeje ukahiga ariko burya ibintu abafana bari babizeye babibaze babipangiye dore ko ikipe yari yanatanga itsinda igitego abantu bahise babarira amatsinda ubwo rero abakinnyi bavuye mu Misiri baje bubitse umutwe rwose ukuntu mbahamara ari kureba yubitse nk'igisambo umenya avuga ati amafaranga n'abandi ndayibye isoni nyinshi cyane isoni ntabwo zibaho nyine nawe wagize icyaha ntabwo umaze iminsi utaha mu rukerera baje kumwakira ku kibuga ntabwo abana bajyaho kureba bakwepa n'ubundi yaje anaririmba ati nta soni mfite uretse izi byaha byanjye nabo n'izo ngibyo nazo byaze bihe yo kutajyana mu matsinda ibibaho kutajyana ikipe mu matsinda umupira w'amaguru byose bibaho abantu bari babyiyemeje ndetse ntabwo abaho gutsinda no gutsinda abantu bari babyiyemeje babize mu mihigo umupira w'amaguru n'ibintu bitatu eritsiye sesengura arareba ate mbawuma ari kureba nk'udashaka gusuhuza abaje kumwakira reka bandetse ari kubakwepa uwo barebaga wese urumva washakaga kubavugisha baramukwepaga ntacyo bashakaga biragaragara niko byari bimeze kugera no kuri chairman nawe yanze kuvuga aravuga ati oya nimugende murebe Tony bari baje nimugende murebe Tony muravuga umuvugizi w'ikipe nahari umuvugizi none se na ariko ati wewe wanga kumuhamagara n'ujyo wanga kumuhamagara mu bihe by'amage hari igihe ajya anasigara i Kigali abandi bagiye ubu nibwo abaye umuvugizi noneze umuvugizi w'ikipe ari se nawe yataravuze niko mu bihe bitagira uruvugiro nibo bamuhaye umwanya wo kuvuga none proje ko ari ya chairman kujya atavuga ni proje nk'uko wayivuga se umugani kuki abaze ngewe nicyo kibazo cyawe ngira deni uzajya uvuga proje genyine nyine nibyo ntabwo uvuga uti nicyo ahubwo nicyo kibazo cya peri ngira uvuga uti nicyo kibazo cya peri ugenda uzajya uvuga proje kandi hari ba nyirayo bayikizeho oya Tony yagombaga gusobanura ku mwaka wa mbere proje urumva oya chairman ibi nibyo yagombaga gusobanura ntabwo chairman niko chairman ntabwo ari umuvugizi w'ikipe ariko ni nyir'ikipe nyuma yo kuvuga cyajya ntabwo abonye igitero bamutumye oya batsinze azamu ntiyavuze ntabwo ni amagambo yari afite ni amagambo yari afite yari yaratangaje bagisezerera azamu yaratangaje aha ntacyo kuvuga cyari gihari cyakoze nanjye hari igihe wamwumva ariko ngewe Tony se yaryongoye iki wavuga n'ibikurikira ntacyo reka Tony se ubundi se wavuga ko urugendo rwagenze nabwiye rwadushakira ntabwo ntandi yihorere aravuga iki se ntabwo ushaka kwihagatsa ubu nibwo batubwira ubu nibwo babona umwanya wo kumubaza bamuretse akavuga ariko uzi ko atigeze avuga ko yamwihorera ariko se bamwihorera nta mwanya watuma iyo chairman niwe uzi iyi proje nk'uko wari wabivuze niwe wari kwisobanura bitihise akemera cyangwa se akategeka umutoza gusobanura siko dawudi ariwe gusuhuzanya gusa izo umutoza we kuko icyo yatambaje umutoza kandi nyine nawe ngo yaravuze ati ntibaze chairman haba ari abagiye mu Misiri ntabwo umutoza yagiye muri press conference ariko aba bantu bagiye mu Misiri rero nimba tujyana ntabwo kubaza abanyamakuru benshi cyane ntawe umuvugishije uko washaka usanga arasobanura bya bindi bya dili wowe ntawe umuvugishije none se muri press conference imisiri yakwebye abanyamakuru baho abanyamakuru b'i Rwanda barigendeye
baravuze ati cyari kituzanye cyane reka twigire kanyage yo mu misiri inshingano se zivaho yagabanye ari gaba none so umunyamisiri yaje ni kigane ngo twamuvire reka ndivuge none reka mvuge ngemvuge ibintu mu izina rya bariya bari bagiye mu misiri bavuye mu Rwanda bari ntago bari bagiye gutara makuru bari bagiye gufana apiri muhe ntago uje ushoboka none se none se jwiririye se mina def ya bishuka atari inkuru bagiye gutara jwiriri hehe nyine nicyo mbabaza abafana ba apiri none se nyine jwiriri hehe nabayo nyine ijwiriri hehe unukwera kumuna taravugisha shakabara wewe nani mamuzi zari jese chana jewe nago najanye na yose nago nani ndikule Tanzania nashku humvisha se ichini cho kibigaragaza niba tuburizwe nuko abanyamakuru bacu bari bagiye ndabanenze cyane mwirutse cyane mukavuga muti cyari cyatuzanye kirapfuye reka twigendere umugazi niho rubatwaye se ukagira ngo abantu nibari bakeneye kumenya ese nyuma yo kuvamo umutoza icyavuga cyatumye avamo ni kishye piramide yamurushije iki piramide yamurushije iki hagiye gukorwa iki ahangaha rwose ni inenge cyane ese da niba bari bamubuze wenda batagiye mu misiri kuki batamukubakubiye ku kibuga cy'indege ngo nibuze badusangize nk'abantu bari boherejwe rwose badusangize ibyo uyu mutoza yatangaje bari ukuntu itumwegera akatangaza akantu gato ntakiba ariko umuntu yari yatangaje mbere y'umukino twamubajije ndabaza mbere y'umukino ntitwari twabonye ibitangazwa none nyuma y'umukino ibitangazwa byo byagiye hehe rero hatari imodoka bategaga wenda kwa kundi nkujya mu Rubavu bireyeho neza muri communication si byiza tujye tuvugisha ukuri urumva oya reka manza niba utsinzwe sobanura icyatumye utsindwa wende Rubavu iyo abantu bagiye ngo apeli wenda yakinnye na etenseri hari ukuntu umuntu aba yabonye akari ifuti akarwana no kugenda nyinya kubaza kiriya gitoza kiratinda kiraryongora ifuti biransize wenda ukavuga utereka niyirukire nzabibara nk'uwabibonye mbibare mu kibuga nzavuga ibyo nabonye byihorere nkoreshe sisiteme ya observation cyangwa se uburyo bwa observation aba ari byo ntangaza ariko indege nimwe umutoza ntago ari mu basige byanze kunza agomba kugenda mu ndege muri bugendemo ariko mukambwira ngo habuze n'ikiganiro na kimwe na press conference y'ikipe kuko n'ubuturebye uwa misiri icyo yavuze cyagiye bakimara gutunganya na apel ahangaha wakibona irahari na kapiteni wa Yadarkunovic nabyo irahari ariko abantu bayirimangatanyije iraribwa Yadarkunovic rwose ntabwo yagiye muri press conference bafashe bahise biyirutse bari bagiye gufana bagiyeze gufana he abanyamakuru bari bagiye iriya press conference akabata abanyamakuru barindwi baraza kugenda n'ikipe gute abantu banarira kugira icyo basaba simvugira mivumbi kumuvumba biratangaje cyane biranababaje kumva ko abantu bagenda nubwo wenda atangiye wari wabohereje ukabura icyo bavanyeyo ni ikikwereka ko icyari kibajyanye cyari ukwisarurira umusaruro kwibira hapere hanyuma bakitahira ubwo kuba yasezerewe rero baravuga bati pu ntacyo tukibonyerewe reka twigende turapfuye nta yindi ndege izagaruka ubwo nuko birapfuye nuko ubu ntibyana gutangaza bamwe na bamwe mu minsi ikurikiyeho bagiye bayinyuzamo igitoroshi nabo baratangira kugenda bavuga amabanga yabereye kubera ko indege irarangiye ubu indege irarangiye gutangira kumena amabanga ubu indege irarangiye mu minsi nk'iri imbere ushobora kujya kubona ubuyobozi butakibaramutsa bagahita batangira gukushumura na operasiyo bakavuga ingoma n'akarihatse niko babivuga ugatangaza kubyumva umugati wo bagiye gusubiza amakipe yabo bagiye gucanya ibitoroshi cyangwa se bareba ahandi ho kujya guhigira kuko wenda bavuga batahangaha ihaho rirabuze turekeye aho ngaho tube ducumi icyo twavanaga kirarangiye ntibyagutangaza nabyo bibaye ubwo rero ni akanenge ariko rero ni nanone nkongera nkagaruka njyewe reka nigarukire ku kibuga cy'indege abantu baragiye baravuze bati rero barimo kari keza n'abandi bari bagerageje kuvuga bati reka tujye kwakira ikipe tuyirebe tuyibaze se amajyana amaza bimeze bite mwa urugendo rwabagendekeye gute ceyamani ntagire icyo atangaza ceyamani we ntayoya byose ariko bihabeho byose kuki udashaka kubivugaho mwese n'usanga uvugira iki ariko niba ufite mu nshingano ko yatubwiye ngo byose tujye tubimu umuhamagare nyine umubaze impamvu atavuze abagiyeyo kandi ndari ndamuhamagara se njye kuba taravuze niyo atanze umuvugizi aravuga ati umuvugizi w'uyu navuga umuvugizi uvuga rimwe iyo mbese urabinenga umuvugizi utarigeze avuga muri kujya kugura abakinnyi mutigeze muha mwanya muri kugura abakinnyi mwavuga intego za ekipe n'impamvu ari kugura abakinnyi uyu muvugizi ndetse n'amakuru mfite ni uko ari imana irinda
nuko ari Imana irinda abiyi ngoma ntibamushakaga. Eh, icyo nacyo kimenye. Ikipe ya APR rero ejo yageraga i Kigali ku isasa saba z'amanywa, ubwo nibwo yasesekaraga ari i Kanombe, ikaba ivuyeyo ndetse inasezerewe. Leonidas, ni iki gikurikiraho kwitegura shampiyona? Mukino wa Etincelles, of course. Uyu munsi barasubukura imyitozo ku isasa 9:30 kuri stade Kirenga. Umutoza wa APR Football Club mu mukino ubanza Leonidas yabazwe ibisobanuro by'ukuntu yaje gukora n'amprasoma zizatumye bishyurwa igitegura byibuka. Uyu mutoza mbere nk'uko bahaguruka i Kigali Leonidas yari yabanje kubwira abayobozi ati ikipe nayibonye, amayeri yayo nayabonye, ngiye kuyisezerera. Leonidas aranababwira ngo abaha icyizere, urumva, avuga ati niba munabishidikanya kuko nazayisezerera mubanga twandikanye ibaruwa, baramubwira ati ya ntabwo dushaka kugira niba twemera kuzayisezerera. Yarafite icyizere kugeza avuga ati niba ruwa twayandika jyewe mukaza munyisezerera. Ati ikipe nge nayibonye, ariko ndumva ntawe watamiye n'ubuyobozi buriho, urumva, kuko nabwo bujya gufata amafaranga ngo bugure abakinaga. Ibyo nibyo, ariko nawe ya ibyo byawe ya tujya niko se kubeshya ibyo kuki byemeza ibyo mutoza. Oye, ibyo mutoza kuki ibyo byiri kubyemeza? Ninde mutoza bavuga ngo twandikira ibaruwa ngo ikipe nzayisezerere? Niba ari ibyo ngibyo, none se kandi bikubwira baramaze bisobanuro bya match ibanza, kandi nange ibyanjye mbikubwira wa mugani wawe. Ahubwo we yaravuze ati nkuko ubuyobozi bwari bwatangaje ko buzajya mu matsinda, buritangariza ubuyobozi. Ako si ubuyobozi bwabitangaje, ntangaze aho uyu mutoza yabitangarije. Jya muri press conference iyi ijambo ryavuze nyuma ya match iheruka. Iri ijambo yavuze, yavuze ngo iki utarigize ryose, yavuze ngo iki, yavuze ko agiye kwitegura ikipe akayisezerera pyramide, yavuze ko afite icyizere bakinnyi be kandi icyo cyizere gihagije cyane ku buryo bwamuzasanga. Bisanzwe ibyo ni ibisanzwe, ariko ngo wende bikubwira ngo yaravuze ngo twandikira nibaruwa, yarababwiye ngo nimushaka muzano musezerera, urumva, karabize muri kontra y'ibyo ko irimo bashatse bamusezerera naho biri aho ariko bijyana na bya bintu nabo batangaje bavuga ya myaka 3 se ya myaka 3 ari mu mwaka umwe kuba basese amasezerano mu gihe batagize amatsinda tuzayajyamo byanze bikunze mwe n'umutwa w'amafaranga. Urumva, uyu mutoza rero igisigaye ubumwe ngo ndase umunsi baruhutse, abayobozi bagomba gutanga raporo yabo n'umutoza agatanga raporo ye. Y'urugendo rujya mu matsinda rutakunze babyita iyo bukamisiri ca iyo bukamisiri se gitabo harya iyo bukamisiri oya hari iyo bukamisiri wa mugani iyo bukamisiri eh ni iyo bukamisiri iyo raporo rero ye baratanga raporo y'iyo bukamisiri iyo bukamisiri ni bicyo n'ibyawe se muri bibiri yose ntabwo iminsi 40 y'abisirayeli imyaka baratanga ripoti y'iyi mukamisiri mu gihe cy'imyaka 40 APR iva mu Misiri igaruka mu Rwanda, ngo bazengurukaga bazi ko bari kugenda bagenda bagasubira aho baturutse. Ubwo rero urwo rugendo rwo gutangirwa urumva ijoro rimwe ry'ibyo wifuzaga byiza kubaha kabi bibi riba rimeze nk'amajoro 40. Buriya iri joro ryo kudasezerera rya piramide kwa APR ryari nk'iminsi 40. Ubwo ubuyobozi agomba kubugezaho raporo y'ukuntu yasezerewe, nibyo urumva, yarangiza bagasuzuma niba bakomezanya cyangwa badakomezanya, bwabo nibo bazabimenya. Iyo raporo rero niyo bategereje umutoza agomba gutunganya mu cyumweru kimwe, ariko anatunganya umukino wa Etincelles agomba gutoza. Etincelles se su kwitsinda hari ikindi yanganyije na polisi ibihe byo gutsinda byagarutse, yanganyije na polisi amatata agiye kongera aboneke ku bwinshi n'ibitego byinshi, ibihe byo gutsinda byagarutse, yanganyije na polisi kuyisuzuma APR yigeze itsindwa sezo ishize n'umukino n'umwera yarangije sezo idatsinzwe, ubu niko biragenda iragitwara idatsinzwe, doraho nibere iragitwara idatsinzwe yanagitwara ariko. None se hejuru y'ibyo twavuze ninde wundi uzayitsinda? None se era kuri ingi bagiye gutangiriraho David Sports ni yani zayitsinda? Aha.
ahubwo mukanywe turabigaruka ndi kwibaza icya peri iri gutinya cyo kudashaka uyu mukino wa peri na Rio Kigali nagari irimo kare ifite abakinnyi Pavel Nzira ndetse na Mamadusi bazaba bagiye mu ikipe z'ibihugu Mauritania ndetse na Congo Brazzaville hakaza abandi bakinnyi bayo b'amavubi bo basanzwe nabo bazaba bavuye mu rugendo ikotonu muri Benin bakavuga bati uyu mukino bazakina retour hano rero turi bazakinira hano batuye umukino abo bakinnyi bacu n'eshanu bamaze kuzishyiramo ubundi match bateganya uko izabaca iki 14 sibyo none match yarimuwe kafeshize kuri tariki 15 hazaba hasigaye iminsi ine urumva ngo umukino wa AP na Lyon Sport ube ariko mbere yuko bahushyiraho Ferwafa ya Rwanda Premier League yari yabanje kwicarana na APR ndetse na Lyon Sport APR yanabyemera ibyo bintu byavuga ariko umutoza w'ikipe y'igihugu umutoza w'ikipe y'igihugu yego muri kanya nabivuze ubushize nabwo murabihaga urabivuga ngo ariko amakuru naje umutoza w'ikipe y'igihugu yanabimakuruzana umutoza w'ikipe y'igihugu urumva nicyo kintu ntago ari gutinya riyo umutoza w'ikipe y'igihugu asaba abakinnyi iminsi 10 imbere yazajya gukina hanze kandi cyane tomboranye mukiti ikipe y'u Rwanda yereye mu ijonjora ry'ibanze niko bizagenda ibyo ibyo turabizagenda niko bizagenda ariko si ijonjora ry'ibanze bashobora kuzabanza hanze ariko kandi abakinnyi benshi urumva guhita avuga ngo abakinnyi bavuye mu ikipe y'igihugu mu minsi itatu bahise bajyana n'uwo voyage nta myitozo y'iminsi 10 yabonye bakina cyane ntabyizeye oya buretse kosora imvugo nta voyage ihita ibaho kuko urumva hazaba ari tariki hazaba ari muri weekend urumva uyo mukino wa Benin n'u Rwanda uzaba ari kuwa gatatu sibyo ikipe y'igihugu izakomeza muri kampu abakina cyane hanyuma kampu yatangira muri ya minsi ahubwo ya FIFA ni ukuvuga ngo bamaze gukina umukino wa Rayon Sport kampu yahita itangira ntabwo ari ya minsi ya FIFA bakagenda mu cyumweru gikurikiyeho byacanye ntabwo bireba uhira bireba reka imikino yose mpamvu bikubwira iya FIFA nyine mbikubarire ndakubaza uretse gato iya FIFA bari cyumweru ya yindi ya Bene ari retour sibyo niyo ya FIFA mu gushaka qualification z'igikombe cy'Afurika sibyo niyo yemewe sibyo iriya yindi ya CAF yaje igashyiramo ya cyane izatangira tariki ya 25 na 27 umukino utazaba wakinwa nyine we nibyo natwe twakubariraga umutoza Amavubi avuga ko abashaka abakinnyi be bakina cyane imbere y'iminsi 10 bivuga ngo iminsi rero azamara gukina ya FIFA ya yindi yemewe ni wavugaga ku itariki ya 15 sibyo aba bakinnyi ashaka kubarekura muri kampu ariko ibyo byose bahita bakomerezaho muri ya minsi kuko izaba ari tariki ya 15 ibyo n'ibindi kuba na 16 urumva abakinnyi basanzwe barimo abenshi ntabazamuha mikorode sibyo bari kugombereye cyane gusa n'ubundi ahora ateka yifuza ko abakinnyi ababona ngo mbere imbere y'iminsi 10 ariko rero yazajya gukina hanze ariko rero aho nta tegeko rihari ibyo rero bikaba bishobora kuba byaganirwaho mu gihe urumva wowe urabivuga ni nk'uko yari yamaganye abanyamahanga muri Rwanda Premier League ariko ubuyobozi bukavuga ati ntabwo ari wowe ubigenga nyine icyo gihe babaraga cyane ntabwo bayibaraga babaraga tariki 19 ntabwo cyane bayibaragamo sibyo ariko si cyane bayibazemo nyine wowe urabivuga ariko umutoza nawe afite claim igizi kandi yamaze kubandikira bose abibabwira mu gihe ariko njyewe amategeko mfite uretse gushaka kubitsindagira Rwanda Premier League iyo ahihagaze nuko umukino byanze ukunze ugomba kuba nyine bo bashaka umukino ariko baye byaba ari sawa keretse baranga ikirarane cyaho niki komeza gukurura n'ese kizajyaye sibyo ku mutari cyabari bayibonye ni na jumbe yewe ya gasogi bimuye ariko ntabwo yari umujumbe yayo nayo bayimuye ari jumbe ya gasogi byacumye inyuma ukuntu uyu mupira unashekeje uzi ko baramutse bimuye nk'uriya mukino byazagera mu kwezi kwa 11 ngo shampiyona niza bimaze amezi atatu apeli kiri umukino umwe wa shampiyona ubu ngubu ngubu njyewe na Rwanda Premier League sindimo kumvikana nayo wa gatandatu njyewe na Rwanda Premier League sindimo kumvikana nayo n'ubu njye nemeza ko APR ku wa kane agomba gukina shampiyona yagomba gukina nyine
urabyemera kidakina ku cyumweru gakina indi none se umugari polisi kiri gukina mu minsi ibiri wa kunyamasanga ikabira kina ku wa kane yari gukina rwose ku wa kane ya kipe yageze hano uyu ejo sibyo se ikipe yari mu minsi gakora imyitozo ikoze imyitozo igakora nejo ku wa kane ni gute cyakina urumva ku wa kane akabaye kina no ku wa gatatu no ku cyumweru gakina no ku cyumweru gakina irangije match ku wa kane sibyo kwa gatanu yakora imyitozo yendi hanyuma ikora kwa gatanu tirwavu urumva macha rera irangiye yego iti kina erega sinaho gusa n'igihe yakinaga na azamu buryo umukino yagombaga gukina mu harya byagenze bite harya hise ijya eh mutoza ngo yahise ajyana bakinyi bango mu mafubiye yahise abatwara mu mafubiye nayo irangiye kugira na mafubiye nayo ubuse usize mukinyi umukino abana bahise yemeza induru yari yarikokereje Angia Sigari is the chairman of Mutin, you are Koyas, I've got to Mutin, you are Murimuya Sigari, about watching the Quarter Task Garichinite. Oh, we have to go from when I were getting one of me to the Chata Jerata, Canada, the Jerata, Maramas. Ugorero, Ivy, no good Tejereza to Carabana Pemer Guinea and Uejira, Ivana Munomuchino, Arico Nomuchino Kiriakuba. Tina is at the one with Tosama for Vina. Flexibility n'umukino ukwiriye kuba ntari mu marembera se n'umuntu ntiyaduhakamye yaracaka gusiga twica ibintu mu mezi abiri yavuze ko Congo Brazzaville zakina nande iki nuza Congo Brazzaville mu gushaka icyo kujya mu gikombe cy'isi cy'Afrika rega nicyo zaba turimo na gari cyane ni cy'Afrika pretu turebere Congo Brazzaville zakina nande cy'Afrika nariye kabisa Congo Brazzaville Brazzaville aba Pavel nzira mu gushaka cyo kumva cyane mama dusi nawe turebe niba bitazagunga na Apple nanone ariko ngo uya mama dusi azaba ari muri Mauritania arere turuse oya bakinye na Cap Verde none zindi bazakina rere turi ikipe bazakina nayo oya ko bari bakinye muri Cap Verde ayo matsinda amakipe atatu bazakina na South Africa ihe kwetse ari 11 Congo Brazzaville bakinire he muri South Africa bazabaje gusura South Africa eh kwita iki 11 match za bari sa moya z'ijoro ukora umva pave n'uza tazabageze ina uwo ni uwa kabiri bazakina bitake zingahe 11 umukino wa kabiri returu ananyirebe nayo eh bari turu kuko niyo iteje imboga mitsi imboga mitsi cyangwa siyo iyo ibe ari arese oya nanone eh nuvuga ngo retour izaba ku itariki 15 15 ubwo ni kimwe n'amavubi 15 ariko ahanza harya amafaranga we ayandi muri iyi mikino ya Korea Games Korea Games message ize ngo arumeze neza amafaranga arayariye no nzarya amafaranga pe nuko bazakina ku itariki 15 muri Afrika y'epfo se ntiyategeka nzira yaba yaje turebere na Mauritania turebere Mauritania nzira aho ngaho urumva bamaze South Africa South Africa urumva hagendeka haraniti ni Rwanda ya urumva ngo ntawe yarara turebere rero Mauritania 16 yaba ari hano cyangwa 17 uwa 19 ntiyawutera ntiyawutera ejo mvuze ko yakinye match yaje ryari none se muri za confederation nega abantu bajye bafatira iki n'umutoza nawe ntakadufatire ho free Mauritania izaba iri mu Misiri ku itariki 11 zakina na Misiri 15 yeturu mu mitsiri ahubwo igihe nako ni muri Mauritania 15 15 Mauritania haragendeka no kunyura muri Senegal hari imbaraga zakoreshwa nawe yaba yaje nawe yaba yaje 15 iminsi ine yose yaba yaje yaba yaje mu Misiri match yaba match yeturu zabera muri Mauritania sobora mva tata nata haza gakina erega nibyo mba munanye kuvuga ni uyu mutoza no yitwigiriza nkana niba kafu itegura umukino ubwo ni nako na Rayon Sport ababa barundi bazabagira niba kafu itegura confederer niba kafu itegura imikino yo guhatanira cyo kujya mu gikombe cy'Afrika sibyo hanyuma muri bidatinze igahita ikubitaho na confederation cyangwa se na champions league muri icyo cyumweru kimwe none wowe wa mutoza ugatubuza kuba abakinnyi bava muri ikipe y'igihugu bagakina n'umukino wa shampiyona bagahita bajya muri ikipe y'igihugu ushingiye ku ki yanga Rwanda Premier League umupira wacu urihariye ku buryo nk'abarundi bazakina 13 rituru na Burkina Faso urumva abarion sports bazabaje umupira wacu urihariye ku buryo utakina ibyo bintu ngo bibe utandukanye na organization ya CAF none se twihariye kubera iki none se nyine si baraguha hajira
zibara guha nubundi byo arurwe wari wabone bavuga ngo yavuyemo iyongereye bahora baraguha nabwo nyeka ko byanazamurira abakinnyi iyo motivation cyangwa se okay condition physique bakinnyi umukino kurenza uko wavuga ngo bagiye muri kampu umukino ukwiriye kuba kandi ukugenda utinda na mutangaza ukugenda utinda n'ubukana bwawo bugenda bufaho sinzi niba nabyo n'ubukana bwawo bugenda bufaho ukugenda bawutinza atinza bigize abasunika sunika basunika sunika n'ubukana bwawo kubugenda bufaho niyo mobilisation yabo ligana Rayon Sports abiyombera mu kipe cy'igihugu igiyemo hagati aho ngaho fasha fasha kandi mu kipe cy'igihugu ubundi hemba abakinnyi nabyo ko ari nk'ibyo byose yemba na kipe cy'igihugu cyacu yose oya nyine ariko ntihemba abakinnyi niba bavuga niba bagasanga kabayisaza gashara oya kwikirira byo ni inshingano ni inshingano oya na uvuze ngo nibere kugenda bakayituramo na none kugenda bakayituramo nk'aho ari bahemba buri kwezi nabyo ni ikindi ntoza nagomba kugenda kuri karandiye za zemewe zemewe iminsi ya yindi 3 5 n'ubwo kuvanga iminsi 10 natwe champion yacu turashaka ikintu kagenda kandi abo bakinnyi bavana ubumenyi bere muri champion yacu rwa mitozo yawe ya matatike yawe tujye tunigira no kujye no kubatubanjirije nange ngo no kubatubanjirije tujye twigira no kuba no kubo duturanye ubu Tanzania ko niba nibyibuka neza yanga na simba ariho babishyize bajongera babisubika tuzanga n'u Rwanda batumburanye iyo cani batumburanye ushobora no gutumburana kandi yanga na simba bazabisubika ibyo nabyo Rwanda Premier League mujye mu kagabo mwihagarareho nugeretse Ferwafa wenda nijya kubavundira ariko Ferwafa namwe mujye mumenya ko uwo mupira ariko ugomba kuba uteguwe ngibyo rero reka buretse gato bwatabdronsbona ikintu ufite rondase Rayon Sports babagabo ngo nyuma yo gutegura agasogi ariko cyo wamenya nuko muri ya myiteguro yabo ngo hashobora kuba harabonetsemo hafi miliyoni 14 kamwe karabuze ka 14 na prime hari nubwo nayasagutse ariko ni bose hamwe ntabwo ari babasaza gusa ni amakipe ni babasaza gusa ni babasaza special team mu fan club ariko n'ubundi bari bakeneye 15 zo kuzategura match amakuru mfite rero hakaba akasagutse yo bagomba gutanga yandi kuko ariko bafite n'urundi n'ikipe y'abagore nayo igomba gukina super coupe ejo kuwa kane ku isaha y'isaha 9 Kiyovu Sport na polisi na Kiyovu Sport zizabanza ku isaha y'isaha 6 urumva abagore bahawe ijambo mbere ya polisi na Kiyovu uti sangahe Ferwafa yavuze uti polisi na Kiyovu n'ubundi nimwe bagabo nimwe mufite resistance nimukine ku kigo intuza ntabwo yakozwe moteri umuteri ntiyaguzwe yarakozwe noneze kubera iki babajyanye saa sita yasi umugani moteri ntihari irahari noneze kubwira polisi ukayibwira nindi zakira indi kwata basi ntizakira noneze kwata basi buze amafaranga yagura amazutu kwata basi na Kiyovu kwirira no kujyana muri stade amahoro aho kujya gukira saa sita kwata basi ubuze amafaranga saa sita koko saa sita rwose tugiye ku meza Kiyovu na polisi zo zizajya polisi na Kiyovu zo zizajya mu kibuga iyi kwata basi rwose saa cyenda ariko ni gute polisi Ferwafa polisi FC ni gute Ferwafa polisi FC ibafatiranya n'ubucongore n'ubukaka muvuye muri confederation cup noneho abantu makuyamina bagakodesha stade amahoro ikabashyira ku isaha y'isaa sita abantu makuyikodesha stade amahoro ariko oya ariko na Kigali pere irahari nayo amatara nyine niyo akize kwata basi nawe barababoneranye rwose saa sita koko njyewe kujya ngo nyemere iriya match ya saa sita ntajya i Bugesera noneho Ferwafa ukuntu isekeje ubwo amategeko y'abagore batandukanye n'ay'abagabo ushaka urabizi ko mu bagabo super cup ikinwa n'ikipe byagenze gute iyi kipe yatwaye ibikombe bibiri iya kabiri yabaye iya kabiri muri shampiyona mbese si Kigali ya ku gikombe cy'amahoro niko bigenda hanyuma none se reka nkubaze ikipe yatwaye ibikombe bibiri muri shampiyona y'u Rwanda itwaye iyo byahuye ku gikombe cy'amahoro niyo isohokera ariko urenze ko ari isohokera u Rwanda uwo mu mategeko nyine ariko super coupe bareba ikipe yabaye iya kabiri iyo bo bitwara bibiri yego ubwo se urumva ubundi bitari macumi niba urayo uzabirebe za FA Cup bareba ikipe yabaye iya kabiri bigenda kenshi bareba iyabaye iya kabiri reka nawe itegeko ryo kuvuga ngo ryo gufavoreza ngo umuntu yageze finale ntabwo ubundi rero ntiribaho niyo niryo gushaka kuzana abanebwe ariko ryazanywe nandi ryarigeze kubaho kera bararisenya bagarura ya aperi 2009 ubundi mbere ntuzi agiye gusohoka hari igihe aperi itari yageze ku mukino wa nyuma mukuru yageze ku mukino wa nyuma cya gihe cya arigikata na tarako urumva bahita barisezerano bati reka reka nta kipe baye urumva
iyo bizi ko rirwanije igikombe na APR sibyo kandi iyo igikombe cya champion ya gitarame ni uzagitwara nubwo APR yaje kugitwara sibyo bahita bavuga ngo itegeko rirahindutse ngo rigiye kuzaja ikipe ngo ubundi ngo yageze final iyo agomba kuzisohoka ngo ariko iri mu champion ngo niyifite agaciro bararihindura itegeko rirabaye ejo bundi sinzi ibyo byavuye bya gatera birongera risubika ngo yangwa ikipe ngo yageze final ngo igikombe cy'amahoro ngo ubundi ngo niyikwire gusohokera igihugu nibwo cyaje ahisigari yabiprofitiragamo ntabwo yari profitiyemo aragitwaye yari yaragitwaye nyine ariko imyaka yagiye ikurikiraho nyine yahise iri profitiramo ngo bati nticyabaye n'ubundi iya kabiri irajyayo sibyo iyo kabiri bitumye bivuga ati ntahizajya kuko ahisigaye n'isanga ugifite niyo kitarabaye ubwo nyine ni ukomeza umukandida kandi ngo ntibagomba kureba ariko naho ugomba kujya ku rutonde kandi naho ukareba aho babikuye ukahabura nyine byahise bijya kuri otomatikoma rya tegeko kuri rya tegeko ritari vuba ngo uwageze finali icyo gihe sibyo niba adahari urumva ahisigaye yagombaga guhita yitwara muri uwo mwanya ikavuga ati twe twageze finali ni ntabwo tugifite ubu mwanya wa kabiri ntabwo wemewe mu mategeko yacu gusohokera igihugu uwo mwiba kitabaye ntabwo wemewe mu gihe kitabaye urajya kubara icyo umwaka ushingiye ku bishingiye ku cyo wakabarebye iyo shampiyona yakinwe akaba ari ukuramo amakipe aseruka ariko bahitaga bitwaza bavuga ati urwo rutonde nujya rwemerwa ku ikipe isohokera igihugu ko ruba rwemewe kuyigitwaye se kugitwaye nyine niko cyabaye oya ruremewe ndikuvuga kugitwaye nyine ni champion yakinwe ikipe ya mbere isohokera igihugu aha iya kabiri ntabwo itwara igikombe ntabwo ibarwa ko yatwaye igikombe cy'igihugu ariko iba yabaye iya kabiri nyine ariko ntabwo ibarwa ko yatwaye igikombe cy'igihugu kitabaye kitabaye nyine ubwo yahindiye yari igifite niyo ikomeza kwipanga mu ipanga erega gusohokera igihugu buriya mutangaza buri yazarebeza atazana n'ubukije n'amategeko yacu y'amakipe abazasa zamise ari igikombe cy'igihugu gitaba urumva bagahita bafata amakipe ane ku rutonde akaba ariyo bajyana n'igihe bayana twara nk'ubu yasohotse n'ubu yasohotse n'umwaka igikombe cya itara n'abashampiyona itara rangira bo bari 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 abantu babiringaniza ukwabo ibyo gusohoka ntibabihuze n'ibyo by'ibikombe by'iwanyu by'imbere mu gihugu mama watwaye ubwo rero ni ibyo twaba tuvuze kuri icyo gikombe cya super coupe cy'abagore kiza kuba kiba Rayon Sports ubwo irakomeza gusuganya ibindi tuzaba tubigarukaho ibya Rayon Sports byinshi bigenda bivugwamo ndabaza abasaza no kuri iyi kipe y'abagore bazaza ntabwo bayemereyo none se ntabwo bashaka abagore rega ntabwo bayisanga none se ntabwo se bakunda abagore nibyo ni akazi kawe oya n'abagore niba baramutse oya nibagende none se oya n'abagore niba batekerezeho ndakanguriye bariya basaza nimwongere muterane nk'uko mwateranye mushaka kurwanaho abagabo munaterane munarwaneho n'abakinnyi b'abagore bigeze bumva bavuga agapurime kubigeze bumva ntibakashyiriho nyine none nimukunde abagore nk'uko mukunde abagore banyu nimukunde n'abagore ba Rayon Sports oya iki nacyo ni ikintu cyo kwibuka nk'uko mazira amamodoka abagore babareba bakunda reba umujyana mu mukunde abagore banyu bo mu rugo nimukunde n'abagore bashyiriweho Rayon Sports kuko nabo barabakeneye nacyo ni ikintu cyagaragaje ko gitanga ibyishimo iyo Rayon Sports y'abagore aha hey tujya muri quarter bus rero Rondas quarter bus ku munsi w'ejo yakoze akazi ubu ngubu ngo babyita kwikuriraho umukokwe wose